Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa gatandatu, tariki ya gatanu, kwezi kwa cumi na kumwe, 2022. Turahimbaza abatagatifu Silivia, Elizabeti na Zakariya. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Umunsi mwiza kandi ku bakunzi ba Bikira Mariya. Uyu munsi twongere tumurebe. Yabaye urugero rw'abakunda Imana, adufashe aduherekeze mu nzira y'ubutungane. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya Mutagatifu Pawulo n'umwe yandikiye Abanyafilipi, umutwe wa kane, umurongo wa cumi kugeza kuri cumi n'icyenda. Bavandimwe, narishimye cyane muri Nyagasani mbitewe n'uko ishyaka mumfitiye ryiyongereye. Icyakora murarisanganywe, uretse ko mwari mwarabuze uko muringaragariza. Ibyo simbivuga kubera ubukene ndimo, kuko nimenyereje kunyurwa n'ibyo mfite. Nzi kubaho ntunzwe na bike, nzi no kubaho muri byinshi. Pawulo Mutagatifu yaranyuzwe. Icyamunyuze ni ukubana n'Imana, bikamwigisha uko yitwara muri ubu buzima. Hari abantu bamwe babuza amahoro kubera kutanyurwa, ugasanga bararikiye iby'abandi. Yewe, hari n'uherutse kumubuhamya ukuntu umugore we yamusezeyeho, ati naje nje gushaka nzi kuri umukire, none nsanze uri umukene ngusezeyeho. Hari abantu bamwe babaho bagahera mu byifuzo kandi ntibagire n'icyo bakora kugira ngo batere intambwe. Kutanyurwa ni icyaha gikomeye, kuko bituma urarikira, bituma wifuza, bishobora no gutuma ucumura. Ni bangahe bahemuka kugira ngo babone ibyo badafite? Ni bangahe bashukishwa utuntu n'utundi bagakobora icyaha kugira ngo bashimishe umubiri wabo cyangwa umutima wabo? Nyamara ibyo byose, ibyo watunga byose bibuzemo Imana, ntibishobora kukunyura. Hari n'abatunze bya mirenge batanyurwa nabyo kuko badafite Imana, batabona n'ibyo batunze. Agahora aganya, umuntu akirirwa aganya ibyo afite ntabibone, ahubwo akabona ibyo adafite. Pawulo rero ati nzi kubaho haba mu bike, bivuze ko atanduranya iyo ari mu bikeya. Hari n'abantu baba bari mu bukene bakanduranya n'uwo bahuye wese. Yaba ataha mu rugo, niba igihe kigeze cyo kuriha kredi, cyangwa se abantu arimo imyenda bamwishyuza, nabo mu rugo akabaconshomera, akababwira nabi, n'abana bakahazaharira. Mbese ugasanga aritura ibyo byose arimo kubaho ku muryango we. Pawulo ati nzi kubaho mu bike. Shimira Imana ibyo ufite byose, ubinezererwemo, kuko umutima unezerewe ni umutima urimo Imana. Atariko nzi no kubaho muri byinshi. Iyo yabibonye abisingiriza Imana. No gutunga si bibi. Ikibi ni ugutunga ukibagirwa uwaguhaye. Ikibi ni ugutunga ibyo wabonye utarabiruhiye, warabyibye, cyangwa se warabibonye ku buryo bw'amanyanga. Ikibi ni ugutunga ukaba igisambo. Ariko ubundi gutunga ni byiza, kuko gutunga bijyana no gusangira, bijyana no gusabana n'abandi, bijyana no kushimira wakugabiye ari we Nyagasani. Muri byose buri gihe nitoje guhaga no gusonza, gukira no gukena. Pawulo aratwereka ko ubwo buzima bwose yabunyuzemo kandi amenya uko abwitwaramo. Hari abantu bakira bakibagirwa Imana, hari n'abantu bakena bakibagirwa Imana. Rero ni ingabire ikomeye kumenya gukurikira Imana muri byose, mu byakubaho byose. Ati nshobora byose muri Kristo untera imbaraga. Ngiryo ibanga rye. Kristo umutera imbaraga ni we banga ry'ubuzima bwe. Muvandimwe, nawe iryo banga urigize iryawe, wahirwa, watuza, watekana, wanyurwa. Pawulo ati icyakora mwagize neza
mu ntabara mu kaga mwebwe kandi banyafilipi murabizi inkuru nziza kimenyekana iwanyu ubwo nari nturutse i Macedonia na Kiliziya nimwe yangobotse ngo mfashe mu byo nari nkeneye keretse mwebwe mwenyine. Pawulo arashimira n'abakristo bamubaye hafi mu bihe bikomeye twese twifuza watuba hafi watugirira neza. Imana igihe umugisha abo bose bagira neza nta nyungu bararikiye abo bose bafasha Kiliziya, abo bose bafasha imiryango yabiyeguriye Imana, abo bose bafasha abakene, bafasha abarwayi, abo bose bafasha abana batagira kivurira. Nukuri nyagasani asendereze ibiseke byabo bihore byuzuye kuko utanga agabirwa n'Imana kuko aba ariyo yakoreye. Ati nubwo nari ndi Tesaloniki mwanyuhereje imfashanyo ndetse ubugira kabiri mumenye ariko ko nta maturo mparanira icyo nkurikiranye nuko inyungu yanyu yiyongera. Ubu mfite ibyangombwa byose ndetse birarenze byasendereye igihe Epafroditi ashyikirije amaturo yanyu y'umubavu mwiza n'igitambo kinyura Imana kandi Imana yanjye mu bukungahare n'ikuzo byayo ibasenderezaho ingabire zayo mu byo mukeneye byose muri Kristo Yesu. Bavandimwe, nyagasani afite byose, ntacyo azatwima nabona kijyanye n'ikuzo rye. Ntitugahangayike rero kuko ni Imana kandi ifite byose kandi nta n'undi yabibikira twebwe. Rero yizere, uyirangamire kandi umenye ko nta na kimwe mu buzima bwawe kiberaho ubusa. Turazirikana kandi Zaburi 111, hahirwa umuntu uhimbazwa n'amategeko y'Imana. Kurikira Imana ibindi byose uzabyongererwa. Ivanjiri ntagatifu iyo turayisanga kwa Luka umutwe wa 16 umurongo wa 9 kugeza ku 15. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati reka rero mbabwire ayo matindi y'amafaranga nimuyashakisha inshuti kugira ngo umunsi mwayabuze izo nshuti zizabakire aho muzibera iteka. Amafaranga hariho abajya bavuga ko ari amabyi ya Shitani. Amafaranga ni meza, abantu barayakoresha, agakiza ibintu byinshi, agatuma umuntu yivuza, akabasha gufungura, akabasha kwambara, ariko hari n'igihe amafaranga ashobora kuba impamvu yo guhemuka. Mureba abantu bahemukira abandi kubera amafaranga. Abantu barya imyenda y'abandi bakanga kwishyura. Hari abantu bazwiho ko bambura. Hari umunyeshuri wanjye wigeze kuza kundeba arambwira ati papa ntarishyura minerivari ariko si uko ari umukene ahubwo papa arambura. Mutekereze umwana muto ufite imyaka 13, 14 uzi ko se ari umwambuzi. Nawe ushobora kuba uri umwambuzi kandi kwambura ni ubusambo. Ushobora kuba ushaka gutungwa n'iby'abandi. Hari abantu bajya mu ngo z'abandi buna kajya gusura abana kamara y'icyumweru ntacyo akorayo. Bavandimwe, amafaranga ni mabi. Hari abantu muri iki gihe mu ngo z'abashakanye badashobora kubwira abo bashakanye umutungo wabo. Umugore akaba atazi amafaranga uhembwa, umugabo akaba atazi amafaranga uhembwa, nubwo ni ubusambo bwateye. Ugasanga baguhaye misiyo ku kazi, ntago umugore wa cyangwa umugabo ashaka kumenya icyavuyemo. Ugasanga hari ahantu ufite imyenda, hari ahantu usaba guza ikibanza uwo mwashakanye atazi. Bavandimwe, se ikibi yigaragaza ku buryo bwinshi. Niba ubaho kuri ubwo buryo, ubaho mu kinyoma. Hari abajya mu ngeso z'ubusambanyi ngo babone amafaranga, hari abirirwa bacurika imifuka kugira ngo bambure abo baryamanye. Ayo matindi y'amafaranga azakoreka. Kandi burya ugukunda kubera amafaranga yayakuzeho araguta.
Yezu rero ati udahemuka mu bintu byoroheje ntahemuka no mu bikomeye. None se nimuterekana ko muri ndahemuka mu matindi y'amafaranga ninde uzabashinga ibifite agaciro kukuri. Niba kandi muterekanye ko muri ndahemuka mu bintu bitari ibyanyu ibagenewe muzabihabwa nandi. Nta mugara gushobora gukorera bashebuja babiri azasanga umwe akunda undi cyangwa zibanda kuri umwe asuzugura undi. Ntimushobora gukorera Imana na bintu. Umutima wawe niwizirika ku bintu ntabwo uzabasha gukorera Imana. Iziture kuri ibyo byose maze uhe nyagasani ibyawe byose, kandi n'ukuri ntabwo uteze kwicwa n'inzara ukunda Imana, kuko nta muntu ukunda Imana uba umunebwe, ariko nta n'umuntu ukunda Imana ubura ukwabaho kuko Imana iramumenya. Abafarisayo bikundiraga amafaranga bumvise ibyo byose baramukwena. Yezu arababwira ati mukunda kwigira intungane mu maso y'abantu ariko Imana izi imitima yanyu, kuko icyo abantu baha agaciro niyo kiba kigayitse mu maso y'Imana. Ibyo abantu bashimagiza uko ari igihe abantu bashimagiza ibintu kuko iby'Imana byabananiye. Muvandimwe, reba nawe uko ubayeho, wisuzume maze ugarukire Imana ikuyobore, iguhe umugisha, urakabaho. Twese tukwamamaza tugaragaza ibyishimo byacu, ariko ibyago byaza imitima yacu ikajya ku mbere yawe Mariya. Kwamamaza bigaragaza ibyishimo byacu, bigaragaza imibabaro yawe n'ikuzwa ryawe mu ijuru.